Ibuno. Ibere ni ibi. Reba iryo buno. Ituba ni. Kandebe ma. Ariko cyakora urafise muko urafise. Oh, ebisusu. Ebisusu. Ariko ntiyakomeza ibintu by'ubushakashatsi. Iminsi myinshi pe. Umusore tugiye tutadusuhuje kandi ureba iwanyu tumeze neza we. Ngo ndebe areba se nk'utazi ibyabo. Bimeze bite se? Kuri ni bogari. Oze kwetanengeza Ndi muko. bogari se? Ngaho unsuhuza se. Se kwetanengeza usi uyu ni Kwitanageza se? Hanyuma kuki wowe bikurakaje kuko mbonye ko ari bogari? Ubu ntabwo ari bogari, akaba ari bogari ati ni neza, ni za size dukunda. Ubwo rero wowe ki? None se? Yapfuye yatari njye n'uyu nguyu wahitamo nje, sibyo? Kuko ndabona yarakaye nuko mvuze ngo iyi boga turebe neza, twitegereze igihe kiba kirahari. Ndabona ari wowe wishyize imbere nk'ikariso, aba ari wowe bahitamo. Ni agashyari kaba kagize uyu ndamuzi muri karitsiye yatujogoroje vayo umutware. Ariko rero Vayo umutware. Oya sisita, usibye no kwivumbura, wikwivumbura ngo uragiye, ndabona nitwariye naba nguye ahashashe. Sokorata. Reka ntware uyu nguyu. Ni agatangaye. Reka nitwarire uyu nguyu, wenda nawe ntubura uwugukura ku muhanda, ariko njye mpisemo uyu nguyu kabisa. Ngojyana. Kirebe. Urahashye muhungu. Reba hano. Oya, nta ribi. Ntahire da, ndabona uhahiye muri niba ari na komati, niba ari muri sibi. Urafushye ndaya we. Uriya wa Yo, dore uko burenga bumeze ngo ntajyane. Ikitabara mu rutoki ni iki? Ni amakoma ikitabara. Yo, ngo ajyana na nanjye ko nsigare ku muhanda nyine.